wabaye munsi mu ba Yakobo usiga tutambutse Yorodani kuko watabarutse igitaraganya. None twabaye nk'impehe nta muhozi nta n'umuhoza, ushatse wese araturya kamira. Iyo dushatse kukuvuga ibigwi niko batwongeramo intumbi. Hari uwapfuye n'uwarokotse, twese twahindutse imyavu. Hari uwakwishaye n'uwatwishe, bose biyungiye kutumara. Babahisha amazu y'imbohe none ejo mu gitondo bakabohora. Ngo barimara imizo mponoke, ngo batubanganye izina ryacu. Rwigema gisa ntitukuve, wari umusore utagira ukusa. Ari uburangaye no ku mutima, none turire mu ntwari, turema zadundi mu kintu. Nararushoje nzarusoza, ndaje rwego imfura ya jambo ngarutse ku ngoma y'Imana, dore muguri nta mushumba. Yego ntwari yanjye, batatanya za mponoke imitima yuzuyemo intimba, bakabohora izo nkoramaraso ngo zize zusa icyo zateruye, bakunga ubumwe na banga babo, bagatonesha babatumiye ngo bo baturane nta mwaga, bagatatanya uwaruharaniye igihe ihanga ryatabaje. Ubwo abagome bagahabwa inteko, bakabona icyicaro tugahezwa, ngo intwari ni iyaruhekuye. Humura Rwanda waratubyaye, twese ntituzaba ibigwari. Igihe kiraje rubemwe abarwa urwango ruzime, ducana uruti imbwa n'ibisambo bivuna umuheta, abavunyi babo bavunagurike. Intwari nazo ziranga intwari, intambara isigare mu mateka, rutabagisha mbaye gakondo Rwanda ihundagara abahanzi. Umuco mwiza ubwo wandare, wanduza ishyanga ryaha naho, amahoro atanganwe n'amategeko, abatayazi bayanywe nk'umuti, imitima iterere mu gitereko. Nzababaza ubwoko bwanjye mwishe, nzababuza kububera umushumba, nzabanira urwangomwa bikoranye, nzabageza n'ubugome mwabicishije. Nzababaza ubwoko bwanjye mwishe, nzababuza kububera umushumba, nzabanira urwangomwa bikoranye, nzabageza n'ubugome mwabicishije. Nzababaza ubwoko bwanjye mwishe, nzababuza kububera umushumba, nzabanira urwangomwa bikoranye, nzabageza n'ubugome mwabicishije. arakoze cyane Sankara Habyarimana ati nzabaza ubwoko bwanjye mwishe, nzababuza kubera umushumba, nzabangira urwango mwabikoranye, nzabaziza n'ubugome mwabicishije. Iyo ndirimbo ye rwose ihora ifite rwose ikivuga gikomeye cyane, kiremereye cyane, cyane cyane iyo umuntu atekereje ubwicanyi bwakorewe abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi by'umwihariko, ariko n'abahutu barimo, bitewe n'ababikoze. Bikaba byarakozwe na za MRND-CDR, bigakorwa na FPR-DMI, kandi bose bibasiye n'abatutsi hagati aho ngaho. Igitangaje kuko ntabwo abatutsi bishwe na MRND-CDR yonyine, ni nabyo muri aka kanya tugiye kuvuga, kabone n'ubwo yari ruvumwa nyine yishe abatutsi iratemba, abo itabashe kubica nuko itabishoboye, itsembatsemba n'abahutu batavugaga rumwe nayo, mu yandi magambo bifuzaga imibanire myiza y'amoko n'imibanire mu buryo bwa demokarasi. Ibyo rero turabivuga buri munsi, tuzabitinda, ariko uno munsi turi butinde cyane ku bwicanyi bwakorewe abatutsi b'abanyekongo, abanyekongo b'abatutsi mu Rwanda ndetse no muri Kongo, bugakorwa na FPR-DMI, kandi yabeshyaga ko yaje izanywe no gushyiraho nyine uburenganzira bwa muntu, izanywe no kurengera abatutsi bari bararenganyijwe. Nibyo nubwo MNDCD ikunda kuyakane ko byari ukuri. Radio Ishakwe, ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira i Washington DC, dufite saa 9:07 isaha z'i Washington.
tukagira saa tatu z'ijoro n'iminota umunani, noneho n'iminota umunani isaha z'i Paris, Buruseli n'ahandi mu Burayi bwo hagati. Tukagira saa yine z'ijoro zirenzeho nazo iminota umunani isaha z'i Kigali, ndetse nanakwibuka Musonera tugiye gukorana kino kiganiro London ni saa mbiri n'iminota umunani z'ijoro birumvikana. Uno munsi turi kuwa gatatu tariki ya 9 Werurwe umwaka w'2018. Tukaba rero tugiye kubagezaho ikiganiro twahaye inyito Kayumba Nyamwasa yongeye kwigaragura mu binyoma ku kibazo cy'impunzi z'abatutsi b'Abanyekongo. Aha rero niho natangiye mvuga kuri ya ndirimbo ya Sankara Habyarimana rwose, ifite nako ni nabyo yavugaga mu by'ukuri, ati mbese ninde wabwiye ko abagugwe nabo ari abana b'abantu, ati mubarimburira mu makinamico, mutwongerera intimba abanzi baduteye, abanzi ni ukuvuga MNDCD. Ati mbese niki cyabateye kugaba ibitero mu Banyamurenge, murimbura ubwoko bwanjye shenge, mugakora ibyo baso batatinyukaga. Ibyo rero base ba Habyarimana batatinyukaga barabikoza muri MNDCD, by'umwihariko Kayumba Nyamwasa wari ubereye ku isonga muri ubwo bwicanyi. Twarabivuze mu kiganiro kishize cyo ku itariki ya mbere kuwa kane ushize. Nyuma yaho hashize iminsi 2 asubira mu nyuma. Tugere kubigarukaho, kandi si ikiganiro kimwe gusa, tuzagenda dusesengura kandi dukubitira ahagaragara ikinyoma ku kindi mu byo yagiye avuga. Ubu rero ikiganiro nk'uko nabivuze mu kanya, inyito twajyanye ni Kayumba Nyamwasa yongeye kwigaragura mu binyoma ku kibazo cy'impunzi z'abatutsi b'Abanyekongo. Iki ni igice cya mbere, ariko tuzakora n'igice cya kabiri niba ngombwa n'icya gatatu muri kino kiganiro. Mukaba muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe. Ndabashuhuje cyane inshuti bakunzi ba radiyo Ishakwe. Muri kumwe kandi nk'uko nabivuze mu kanya na Bwana Jonathan Musonera, umunyamabanga mukuru wungirije w'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement. Jonathan, waba uriho unyumva? Mikoro irafunguye. Ndakumva neza Joseph. Uraho? Muraho neza. Amakuru yaho iwanyu? turahumeka, Imana ishimwe. Reka ngushimire cyane nanone uyu mwanya mwiza waduteguriye iki kiganiro. Tugiye kongera kurebera hamwe nyine ubu bwicanyi bwa FPR-DMI n'abambari bayo bwagiye bukorerwa impunzi z'Abanyamurenge cyangwa se z'Abagogwe cyangwa se impunzi z'Abanyekongo bavuga Ikinyarwanda. Nkaba rero nsuhuje abakunzi bacu badukurikiye n'abandi bose bumva ururimi rwacu, mbararika kugira ngo baze dufatanye, kandi nshimire abo bose baduha inama mu biganiro byacu tukarushaho kubitunganya neza. Nagira ngo rero abo bose mbashyire mu maboko y'Imana, baze dusangire ibitekerezo, kandi mbizeza neza ko ukuri kuratsinda. Murakoze Joseph. Ibyo uvuga ni ukuri gusa, ukuri kuratsinda, gukomeje gutsinda, kandi Abanyarwanda benshi bakomeje kwitugira bati mukomereza aho ngaho, bati nubwo mwumva tutavuga cyane turabashyigikiye. Amakuru atugeraho ku buryo bunyuranye tukayasangira. Jonathan, ngira ngo hari menshi ufite, bityo rero nubwo ukuri kubabaza, nubwo kuryana, ariko nicyo kintu tubuze gikomeye kurusha n'ibiryo. Turashonje mu Rwanda, naho abantu bahungiye ntibaba bishimye, ntibaba banezerewe, ku indwara yo kutavugisha ukuri, indwara yo kutagira ubutwari bwo kuvugisha ukuri irakomeye cyane. Iyo mu byatumye nyine Joseph, nta gikwiye kuryana kuruta amaraso y'abana b'Abanyarwanda amenwa buri munsi, abantu barebera bagaceceka, abandi bakavuga ngo nimuceceke nimusigeho mwo kubivuga. Amaraso y'abana b'Abanyarwanda amenwa buri munsi muri iyi myaka yose ishize. Abanyarwanda ntibigeze bagira agahenge ko kutamenerwa amaraso. Ibyo rero nta muntu n'umwe uzatubuza kubivuga.
uwo bisharirira bimusharirire, ariko ukuri byanze bikunze kugomba gutsinda. Wakomeza Joseph, nicyo nagira ngo urakoze cyane rwose. Abadusaba kubungabunga ubusugire bw'ikinyoma n'abanyakinyoma rwose twongere tubahakanire, ntabwo tuzabikora, ahubwo twarakererewe. Tugomba ndetse gukubita ikinyoma ahagaragara ku buryo bwihuta kandi kenshi. Jonathan Musoni rero ubwo duherukana nawe kuwa kane w'icyumweru gishize tariki ya mbere z'Werurwe umwaka w'ibihumbi 2018, twagejeje ku bakunzi ba radiyo ishaka ikiganiro twise Mudende 1997, Colonel Kayumba Nyamwasa yageretse ku bacengezi ubwicanyi bwari bwakozwe na FPRDMI, kugereka ku bacengezi b'abahutu, ni ukuvuga abahutu muri ikintu cya MRNDCD biyitaga icyo gihe Alire. Abahutu mu by'ukuri bicaga n'abahutu bandi batavuga rumwe na MRNDCD, bari batabakurikiye. Ariko rero kuri ubwo bwicanyi twavuze, kuri ubwo bwicanyi bwa Mudende ndetse n'ubwakoreye ahandi hamwe na hamwe, ntabwo ari wari wabukoze. Ntabwo tugomba gufasha FPRDMI guhimba ubwicanyi buhimbira abandi. Niko byagenze icyo gihe, kandi birafata binagira n'ingaruka zikomeye cyane ku banyarwanda no kuri Kongo. Inyito rero nyisubiremo y'icyo gihe yo hashize icyumweru kimwe n'umunsi umwe, yo kuri iyo tariki ya mbere Werurwe, yari Mudende 1997, Colonel Kayumba Nyamwasa yageretse ku bacengezi y'ubwicanyi bwari bwakozwe na FPRDMI. Ubwo bwicanyi bwa kinyamaswa FPRDMI yari irangajwe icyo gihe imbere muri ubwo bwicanyi na Kayumba Nyamwasa. Ubwo bwicanyi yabukoreye impunzi z'abatutsi b'abanyekongo tariki ya 10 z'ukwa 12 umwaka 1997. Tariki rero hashize rwose iminsi ibiri twamaganye ubwo bwicanyi bwa kinyamaswa n'ikinyoma cyabuherekeje Kayumba Nyamwasa yakubise aho ngaho guhera tariki ya 11 z'ukwa 12, no kuba bukeye bwaho umunsi umunyamerika kazi ukomeye Madeleine Albright yagomba kugera i Kigali. Bikaba bisa nk'aho ari cyo mu by'ukuri byari bigamije kugira ngo nyine umunyamerika abone ko ubunyamaswa bwa MRNDCD bukomeje mu by'ukuri bihisha ubunyamaswa bwa FPRDMI, kuko bose ni bamwe, bose n'ubwoko bumwe bw'abicanyi b'abagome. Kuri iyo tariki rero ya 11, Kayumba Nyamwasa yazindutse avuga ati nyine ati byose byakozwe n'abahutu, mwarababonye uko bameze batema abantu, imipanga ijojo amaraso bakayimanika rwose, bishimye cyane ko bakoze igikorwa, kandi byose byarabaye. Ariko rero abandi nabo bari barakoze ubunyamaswa buhisha bitagabanya ubunyamaswa bwa MRNDCD. Tugarutse rero kuri iyo tariki ya 3 Werurwe 2018, tumaze gukora icyo kiganiro cyamagana ubwo ibyo binyoma bya Kayumba Nyamwasa, hashize iminsi ibiri gusa dukoze icyo kiganiro, Kayumba Nyamwasa yaje kuri radiyo Itahuka twashinganye nawe tariki ya 25 Gashyantare umwaka w'ibihumbi 2012, ntabwo ari tariki ya 29 nk'uko abateruzi b'ibindi nyine bamuhako babeshya. Aho rero Kayumba yaraje kuri iyo radiyo twashinganye, yari ifite indangagaciro zikomeye cyane zo kuvugisha ukuri no kugutoza abanyarwanda, dore ko ari cyo kivuze kurusha n'ibindi byose mu by'ukuri. Baraza bakora ikiganiro na Serge Ndayizeye n'abatumirwa be, ikiganiro bise General Kayumba Nyamwasa arahumuriza impunzi z'abanyekongo ziciwe mu nkambi ya Kiziba. Jonathan rero urumva ko iryo jambo, ayo magambo yakoresha ngo General Kayumba Nyamwasa, nyine icyo kiganiro bwacyo General Kayumba Nyamwasa ngo arahumuriza impunzi z'abanyekongo ziciwe mu nkambi ya Kiziba. Nyuma y'icyo kiganiro twari twakoze kwerekana ko ari wari ku isonga mu kuzica, kandi yarangiza akaza kubeshya. Ibyo bintu urumva ko nubwo harimo abantu birya mu matwi, nta kuntu twagomba kubyihanganira. Kandi muri kino kiganiro tugiye gutangira ni mbese ni nk'umusogongero kwamagana ibinyoma bitagira ingano bikubiye muri icyo kiganiro cyo kuri iyo tariki ya 3 z'ukwa 3 2018.
muri kino kiganiro twise Kayumba Nyamwasa yongeye kwigaragura mu binyoma ku kibazo cy'impunzi z'abatutsi b'abanyekongo. Tugiye kurebera hamwe tugiye kureba hamwe ibyo yavuze. Tugiye gutangira igice cya mbere cy'isesengura. Ni igice cya mbere nk'uko nabivuze mu kanya. Tugiye gutangira igice cya mbere cy'isesengura ry'ibinyoma byinshi cyane, uburyarya, uburiganya, ubugome rwose muri ubwo buriganya n'agashinyaguro bikubiye mu mvugo y'uwo mutumirwa w'icyo gihe wa Serge Ndayizeye ariwe Kayumba Nyamwasa. Nawe kandi byibutse akaba ari umwe mu bashinze ino radiyo, iyo radiyo Itahuka, kimwe nawe Jonathan Musoni nanjye Joseph Ngarambe, tukaba twarashingiye kuba intangarugero mu kuvugisha ukuri ku bintu byabaye mu Rwanda, ibyaje nyine kunanirana kubera nyambi ya MNDCD na FPRDMI. Abantu benshi batangiye no kubona, dore ko kuva ubwo yego birirwa bavuga ngo byose Kagame ni ishyano, ni shitani, ni nyamunsi, ariko Kayumba nawe ni shitani, ni nyamunsi. Turabibaza rero muri kino kiganiro Jonathan, bimwe mu bibazo by'ingenzi ari by'ibi, twibaza tutese harya ubundi niki cyatumye izo mpunzi z'abatutsi b'abakongomani zihunga? Niki cyaziteye guhunga? Hari uko Kayumba Nyamwasa mu binyoma byinshi asa n'ubisobanura, nabyo turi bugerageze kumva aho dukeye, ariko tuzagenda twumva n'ibindi mu biganiro bitaha. Turaza kwibaza tunasubiza tutese ni uruhe ruhare rwa Kayumba Nyamwasa, dore ko atarwibaje byose biba ari Kagame. Ni uruhe ruhare rwa Kayumba Nyamwasa yagize nk'umuntu wari ku isonga muri FPRDMI? Ni uruhe ruhare rwa MNDCD muri uko guhunga kw'abatutsi b'abakongomani? Kuko nayo irarufite. Buri gihe tuba tugomba kuyibagirwa, kuko rimwe na rimwe Jonathan urabizi, tugira gutya twavuga ububi bwa FPRDMI, abo muri MNDCD bagashekerwa kumva nyine bo bibahanaguye ibyaha. Nta kibahanagura ibyaha, mu yandi magambo nta mahano muri MNDCD bakoreye, gusa nyamunsi ya Ruhinde, nyamunsi mu by'ukuri niko umuntu yabyita. Bityo rero inyungu nyinshi zikaba zaragiye kuri FPRDMI, ariko bose ni bamwe. Ikindi rero turi bwibaze muri kino kiganiro cy'uno munsi ni nk'umusogongero mu by'ukuri. Ikindi turi bwibaze mu guheruka ni ese impunzi z'abahutu b'abakongomani zo zibahe? Kuki zo Kayumba Nyamwasa atazivuga? Kuko muri abo bakongomani bavanywe mu byabo Jonathan, nk'uko ubizi, harimo n'abahutu. Abo bahutu bose ko batari mu Rwanda, ese kuki batagiye mu Rwanda ngo bahungire? Mbaze ikibazo nzi nka mwarimu, kuki abakongomani b'abahutu batahungiye mu Rwanda? Ese babaye nako basigaje, kuko benshi barapfuye, benshi banishwe nyine muri iyo kampanye yo gusenya, mu gusenya ziriya nkambi z'abahutu bari bavuye mu Rwanda. Bagiye bica n'abahutu, umuhutu wese, n'abahutu bakongomane barabishe, bica n'abahutu b'abarundi basanze aho ngaho. Ibyo byose nyine kurimbura abahutu byari intego ya FPRDMI, bigaragara, ndetse bikaba bitanga n'igisobanuro, n'igice cy'igisobanuro cyangwa igice kinini cy'igisobanuro ku mpamvu hari habayeho no gutsembatsemba mu turere twinshi two mu Rwanda, batsembatsemba abahutu abo muri FPRDMI. Twari no kuza gutura abatutsi. Mu yandi magambo, tumaze iminsi Jonathan tujye tunibuka ibiganiro twakoze, dukora byinshi bikomeye, abantu benshi badushimira. Hari ikiganiro perezida w'Ishakwe Theogene Rudasingwa yakoze abwira n'ibibiri, abwira abakunzi ba radiyo Ishakwe ibyerekeye imyumvire ku byerekeye ibibazo by'amoko, imyumvire y'abari ku isonga rya FPRDMI, ari bo Kagame, Kayumba Nyamwasa na Kabarebe James, aho yavuga nyine uko babona abahutu uko babona muri rusange, baba barize batarize, abanyabwoba,
abanyabwenge buke abantu banyakavuyo n'ibintu nk'ibyo ngibyo twarabiganiriye, si cyo kiganiro cy'uyu munsi, ariko muri ibyo byose habayeho no kubatsemba nyine ngo batuze abatutsi mu by'ukuri si nacyo kiganiro cy'uyu munsi, nacyo tuzabigarukaho kuri izo mpamvu zabiteye. uyu munsi gusa turibanda ku byabaye mbisubiremo. harya ubundi n'iki cyatumye impunzi z'abatutsi b'abakongomani zihunga? hari n'ibyo byo kujya kuzituza mu Rwanda kuko babizihatiye kuko bumvaga ari abakongomani. abo bantu bumvaga ari abakongomani, baranabizira. havuyemo n'ababizize turaza kubivuga. noneho rero ni uruhe ruhare rwa Kayumba Nyamwasa ejo bundi wigeze nyoni nyinshi akavuga ngo byose ngo ni Kagame, ngo rwose ngo abakongomani navuganye nabo, nagiye nganira nabo. tugiye kumwumva Jonathan. rwose ntakomeje gutinda, reka dushyireho Kayumba mwumve hipokirizi, mwumve ubufarizayi, mwumve ubutindi n'ubugome ku bintu tuzerekana. nako twaranabyerekanye bimwe, ariko tuzongera tugazane n'ibindi bimenyetso bigaragara ko ari umunyabinyoma, umuntu rwose utagira ubutwari bwo kuba yavuga ati ibi bintu nabikoze mu mbabarire. ubugwari, gukinisha abantu, kandi ibibabaje akagira n'abimufashamo. Jonathan, reka tubanze twumve nyine agapande gatoya rwose, tuzazana ibipande byinshi cyane byo muri icyo kiganiro. ariko muri 1994 habaye impunzi nyinshi z'abanyarwanda zigiye muri Kongo. ibibazo nibwo byabaye. abantu rero baraje bahungira mu Rwanda bajya za Mudende. naje kubegera no kumenyana nabo cyane aho ngiriye za Gisenyi muri 1997. icyo gihe naje kubamenya, nkajya mbaganiriza, tukajya tubasura kugeza igihe aho baje baterwa mu ikambi ya Mudende. icyo gihe nari nariyo. twageze gufasha uko dushoboye, tubafasha no mu gushyingura ababo. noneho niho haje kubaho bamwe bagiye Kiziba n'ubundi kandi yari hari abari barahabanje, abari barambukiye ku ijwi bahunga baza hariya Ikibuye. abahavuye abandi ntibari bagiye Gihembe. mu biganiro twagiranye byari bihe, bo bumvaga baravuye muri Kongo, ariko Kongo kikaba ari igihugu cyabo. Jonathan, wumvise nyine ukuntu baje bavuye muri Kongo bakajya Mudende, ngo bagaterwa aribo bateye. ati naganiraga nabo, ndabasuraga, twaravuganaga. ati barangije izo mpunzi nizo zimaze guterwa nyine zavuyemo bagiye Gihembe na Kiziba. ijambo ni ryawe Jonathan. urakoze muvandimwe Joseph, nanone ngushimire. ndagira ngo nsabe abadukurikiye muri iki kiganiro babanze batekereze ku kiremwa muntu, batekereze uko umuntu afite agaciro adakwiye kwamburwa n'ikintu icyo ari cyo cyose cyangwa n'umuntu uwo ari we wese. batekereze impamvu tuvuga ibi kandi twerekana uburyo byagiye bikorwa. ni agahinda, ni ibintu bibabaje, ni ibintu umuntu wese ukunda ikiremwa muntu, ukunda kumva ko atabikorerwa ku mubiri we, akwiye kwishyira mu mwanya wundi kugira ngo yumve neza ubu bugome bwa Kagame na FPRDMI n'agatsiko kabo kari kayobowe na Kayumba Nyamwasa na Kabarebe n'abandi bagenzi babo bakoze aya mahano. bashyire mu bitekerezo byabo, bibaze bati se ni iki gituma Kayumba atinyuka kuza kuri radiyo gushinyagura, ashinyagurira abo yahekuye. ahangaha muri iki kiganiro yakoze ejo bundi, birababaje kubona umuntu ufite ubwenge utekereza, niba wenda akibugira, yakagombye kuba yaricecekeye biraruta,
cyangwa se akaza azanywe no gusaba imbabazi avuga ati narahemutse, byari kuruta. Ariko ibi ni ikikwereka ko kuri we kumena amaraso ntacyo bimubwiye, nta n'icyo bimutwaye. Ikindi ngira ngo nanone ntibagiwe, nanone nshimire Marara, we wagize reaction vuba akimara kumva iki kiganiro, agasubiza ku byo Kayumba yari amaze kuvuga, akanabisubiza koko wumva ko afite agahinda, kuko Marara ni umwe mu basirikare bazi neza ibi ngibi uko byagiye bikorwa, ahubwo nkaba nasaba n'abandi bantu bari abasirikare bazi ubu bwicanyi ko bakwiye kuza habona bakavuga ukuri, ndetse tukavugiriza induru aba bantu, yaba Kagame n'agatsiko ke na Kayumba uri mu buhungiro ugishinyagurira abo yarimbuye, atafite n'isoni zo gusaba bacitse ku icumu ry'ubwo bwicanyi bwe kumufasha ngo basubireho ngo barwanye Kagame. Akibaza ko abo bantu ari n'ibicucu, bamubazaga ibyo bazi, bariya bose bamubajije ibibazo bazi neza uburyo yabikoze, bamurushije ubwenge n'ikinyabupfura, bamubaza mu kinyabupfura, we abikigwari, baramuseka barigendera, ariko ntibayobewe neza uwabakoreye ubu bwicanyi. Reka noneho tugaruke kuri iki kiganiro yakoze, aho avuga ngo izo mpunzi z'abanyarwanda ngo zagiye muri Kongo, ngo ubwo nibwo ibibazo byatangiye. Ngo ubwo rero ngo abantu bahungira, ngo baraje bahungira mu Rwanda. Reka ibi no kubitindaho tujye ku bya Mudende, aho we ubwo avuga ngo yaje ngo kubegera no kumenyana nabo cyane, ngo aho agiriye Igisenyi muri 1997. Aha aravuga ngo icyo gihe ngo yaje kubamenya, ngo akajya n'abaganiriza ndetse akanabasura, ngo kugeza aho baje guterwa. Batewe nande? Aha ko atabivuga. Joseph zo kumva bare niba ufite ya audio yakoze mu matariki 11 ye wenda z'ukwa 12 muri 1997, aho bari bamaze kwica aba bantu bo muri iyi nkambi, aho ubwe yafashe abarindaga inkambi bakabakuraho mu gitondo, inkambi bakarara bayiteye, bakica abaturage barimo, kandi urebe ukuntu bakoresheje ubugome bukomeye, banakoresheje bamwe mu bana b'aba bantu bari barashyizwe mu gisirikare cy'inkotanyi. aho bashaka kuvuga ko akavidewo aho yavuze, aho yabwiye abanyamakuru nyine bukeye baraye babishe nabi cyane, babicisha imipanga, babicisha amahiri, babicisha intorezo, babatwika, babatemagura, aho yavuze ngo ni abajenosideri, ngo ni abajenosideri. Reka mugashyireho rwose aho yavuze ati ino nkambi mubona n'iyi nzirakarengane, turiho turarwanya abajenosideri kandi tuzakomeza tubarwanye mu bimenye. Abwira abanyamahanga, reka ngashyireho ni kagufi cyane rwose ngaka. This is a camp of defenseless people. This is a camp of people who are not claiming any property in this country, who are waiting to leave and go to another country. Somebody comes and kills them here. So all we are saying is that we are trying to stop genocide. We are not fighting a war. We are not fighting people who have got a political agenda. We are not fighting people who have got an economic alternative program to this country. We are fighting genociders. And I want this thing properly emphasized and made very clear to whoever is interested.
ngayo nguko Jonathan nguwo nyine rero arabeshya mu cyongereza arakaraga ururimi, ariko abantu bazamurebe mu maso kuko hariho video barebe ukuntu asa mu maso rwose bigaragara ko anabeshya nyine. Hari igihe umuntu ubona nubwo yaba ari umukinnyi gute, nubwo yaba ari umutindi w'umugome w'umukinnyi gute, ariko bikagaragara ko ariho asisibiranya abantu. Benshi nzabibashyira ku rukuta rwanjye iyo video batayifite, muzarebe ukuntu mu maso y'ibintu agaragara ko ari umuntu usisibiranya. ijambo muri ryawe Jonathan. urakoze bwana Joseph. aha niho nashakaga kugaruka, aho avuga ngo icyo gihe ngo yaje kubamenya, aza kubaganiriza, aza kubasura kugeza igihe baterewe. yabamenyaga, abaganiriza, abasura, agamije iki? aha ngaha aravuga ngo kugeza igihe baterewe. ntavuga babateye ari bande nk'uko aho ngaha bivuga ko ari abajenosideri, ariko nibyo kuko ni abajenosideri babo bo muri DMI, ngo kugeza aho baterwa mu nkambi. noneho bukeye nyuma yaje kujya kubafasha ngo gushyingura abo baraye bishe. urumva ukuntu, urumva ubwo bugome, cynisme arangije bivugirwa kuri radiyo twashinze Jonathan, cyane. arangije impunzi barazinyanyagiza, aribwo zimwe bazijyanaga Kiziba, ari nazo zarimbuwe nanone ejo bundi. atinze kubahumuriza rwose. ngo General Kayumba ngo arahumuriza impunzi z'abanyekongo ziciwe mu nkambi ya Kiziba, abacitse ku icumu rye. abo ni abacikacumu bacitse ku icumu ryabo yarimbuye muri Mudende. ariko aho ngaho Joseph ndagira ngo uze kumfasha, kuko mbere y'uko bajya kwica Mudende babanje kwica abagogwe mu nkambi ya Israeli, nk'uko warabyumvise mu magambo ya Generali Habyarimana. aho turi bubone uburyo bishe abagogwe banze kujya mu Rwanda, bari Mworiyeto na Murekezi. yego yahoze ari umusirikare rwose iminsi mike ngo bayogoze iriya nkambi Mudende. aho ngaho hari mu kwa 11 muri 1997 inkambi iterwa mu kwa 10 z'ukwa 12/97. ariko nanone nkwibutse neza ko mbere y'ukwezi kwa 10 mu kwezi kwa 8 muri uwo mwaka 1997 bari nanone bamaze bishe abagogwe n'abanyamurenge amagana. byose byari bimaze hose ni Kayumba wahakontorolaga, niwe ibi byose niwe wabikoze, arabizi. yaranabirangiza akajya kurindira abaturage b'abahutu muri ako karere. ibyo nabyo tuzabigarukaho, ndetse n'abashobora kuba bamurega bariya ba Médecins du Monde wa Espanyol, ya dosiye ya Espanya nayo ni muri uwo mwaka 1997. uko yabaga ariho yica abaturage niko yabaga ariho yica abaturage b'abahutu, niko yicaga n'abazungu bashobora kuba bamurega babivuga mu mahanga. nkuriya mu directrice wa Zamuramba mbere yaho amezi, ni nako yabaga ariho yica arimbura abaturage nyine, ngo ni abacengezi bateye, ngo ni abaturage bahishe, ngo nabo ni abacengezi n'amahelikopteri n'iki byose muri ibyo bihe. noneho kugira ngo nyine rwose nk'uko twabibonye ushize, kugira ngo bagerageze guhagarika iriya nkete ari ikorwa muri Congo, iri ikorwa muri Congo nyine, yaje kuvamo mapping report kugira ngo bihagarike. noneho baragenda barimbura nabo batutsi nyine umusubizo ku kwezi kwa 8 wavuze, ndetse no muri uko kwa 10 no muri iyo tariki, kuri iyo tariki ya 10 z'ukwa 12 hagamije nyine kugira ngo abanyamerika bavuge bati jenoside irakomeje. kabone nubwo abo muri MNDCD nabo kuko bari bakora amahano nibyo, ariko ntabwo yanganaga nuko yavugwaga, ahubwo abandi ba genosideri bari baratsembye abahutu, nibo bari bakomeje no gutsemba abatutsi nyine mu rwego rwo kugira ngo bamara urubanza abo batutsi b'abanyekongo. noneho bityo Amerika ibarengere. reka ngushyireho nk'uko wari ubinsabye mu kanya, ngushyireho
ako ga clip, iyo clip ya General Habyarimana yavugiye kuri radiyo Nyarwanda ku itariki ya 26 z'ukwa kabiri 2016. Uko ni karekare mukumve ni yarahigereye rwose. twongeye tumugarure mfite clip ebyiri, niba ngombwa byose ndazishyiraho kugira ngo nyine ibyo bintu byumvikane, avuga uko byagenze aho Mudende za Nkamira no muri yoka ya Israeli igoma uko bahicaye yego nta muvuga izina ariko twe turarivuga iryo zina. uwo muri Lieutenant Murekezi ntibayivuze wenda musoni wa Lieutenant Murekezi yari umugogwe, yari umukongomani w'umugogwe wari wafashije inkotanyi kurwana iriya ntambara nyine zarwanye na leta y'u Rwanda bagafata ubutegetsi mu 1994. N'iryo grade ryose ry'ubwo ofisiye rya lieutenant yahawe muri APR. Ntabwo ari umuntu rwose wari ufashwa ako kanya. Noneho haza kuvuga ati narabafashije ndi umukongomani ngenda guma hano iwacu mu Kongo mu Kongo, kabone nubwo hano hari impunzi z'abahutu zuzuyemo nyine intagondwa zishaka kwica abatutsi, yemwe n'abatutsi b'abanyekongo, ariko dufite uburyo bwo kwirwanaho, ntabwo shaka kuva hano muri Kongo. Iza Kayumba Nyamwasa rero n'aba export n'icyo cyose baramurangiza, bamwicana n'abasirikare bari bamurinze. Noneho bashorera abandi basigaye nyine babazana aho muri za Mudende. Jonathan, sinzi niba mbere yo gushyira iyo clip wenda utagira icyo urenzaho kuri ibyo ngibyo, kuri uko kuntu bishe Lieutenant Murekezi, kugira ngo nyine bereke abakongomani yuko nta burenganzira bafite bwo gukomeza kuvuga ko ari abakongomani, kabone nubwo Kayumba yakomezaga kubibeshya nyine avuga ngo yagiye abumva ngo aganya nabo. Ijambo rya Jonathan. Urakoze nanone muvandimwe Joseph. Nibyo koko uyu Lieutenant Murekezi yanze, bamuhatiye gusubira mu Rwanda n'abasirikare be, we aranga, babwira ko we ari umukongomani kandi nta mpamvu ituma asubira mu Rwanda. Baramubwira batereka noneho tugukosore twereke n'abandi, bamwicana n'amayeskoti ye. Kandi ndagira ngo nkwibutse ko ahangaha Kayumba yabikoresheje, ubu bwicanyi yabukoresheje na bamwe mu mayeskoti ye. Ubwo Jean Paul natubera imfura nawe azagira icyo abivugaho, kuko aba bahungu b'abagogwe ni bene wabo, kandi icyo gihe bicwaga, Kayumba yakoreshaga abandi bana b'abagogwe mu kwica bagenzi babo. Yego, ari Jean Paul, ari na Theogene wari ya Kayumba, Rutayomba, bazaze bashobora gusobanura iby'aba bagogwe bishwe icyo gihe, kuko hishwe abana benshi b'abasirikare barenze section yose. Abandi basigaye bemera kujya mu Rwanda kuko nta bundi buryo bwari buhari, bari bamaze kubona ko bagenzi babo babishe n'uwari ubayoboye. Hashize iminsi mikeya bicirwa aho ngaho za Mudende. Yego, abo rero nibo baje n'abaturage na bene wabo, harimo n'abaje nyine bajya muri no nkambi ya Mudende mu gihe cy'ukwezi kumwe gusa nako kutuzuye babicira mu nkambi ya Mudende. Abacitse ku icumu nibo bajyanye Ikiziba ndetse n'Ibyumba. Yego, reka dushyireho Habyarimana noneho atubwire nyine nawe uko yabibonye, uko byagenze aho za Mudende, Nkamira no mu nkambi ya Israel kuri Goma. Imbere yo kugira ngo nkubwire uko mbibona, ndakubwira ko isha cyabaye nuko noneho yagiye akarasa impunzi mu nkambi aho zari zagiye kubaza kugeza akababaro kazo ku ngoro ya HCR, ku misozi ituwe n'abantu, akabikora ku manywa y'ihangu. Ariko nakubwira ko atari ubwa mbere Kagame akoze biriya bintu. Kagame yatangiye kurasa impunzi z'abanyekongo, kuzica kera, kuva ndetse navuga mu mateka ya vuba, kuva muri mwaka w'igihumbi 1996 ubwo yateraga Kongo, nibwo yatangiye kwica abambere b'Abanyarwanda
b'abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda. Yaramanjije arasa abantu bari mu nkambi bitaga kan Israeli hariya kuri Goma, abarasa ku buryo butaziguye rwose, barapfa barashira, abasagutse bakeya abajyana kubafungira mu Rwanda. Bukeye yagize atya arasa izindi mpunzi zari mu nkambi ya Mudende, azirasa nijoro avuga ko ngo zarashwe n'interahamwe zo muri FDLR. Nazindukiyeyo kuri iyo nkambi mu gitondo, baraye barashe nijoro, mpageze abari barokotse barambwira bati abaturashe twababonye ni abasirikare bacu. Icyo gihe wari minisitiri w'ingabo cyangwa wari ukiri secrétaire wa Kagame? Icyo gihe nari directeur general muri minisiteri y'ingabo, ntabwo nari nakabaye minisitiri ntuza secrétaire d'etat cyangwa minisitiri. Hari muri 1990 mwaka w'igihumbi 1996. Icyo gihe rero barakubwira bati abaturashe twababonye ni bariya, nawe urabyibonera. Uje watanze raporo bigenda bite kugira ngo icyo kibazo yakitwayemo gute umaje kugera aho ibintu byabereye, abagutakira n'iki byagenze bite? Nari nahageze mbere, birumvikana nk'umuntu wo muri minisiteri y'ingabo wari directeur general, kuko directeur general mu by'ukuri icyo gihe niwe wari ushinzwe ibintu bya vuba byihutirwa muri minisiteri. Noneho mpageze maje kubibona, amasaha yigiyeyo hageze nk'amasaha 2, perezida wa repubulika yarahaje azana na vice president. Ndagenda ndababwira nti ariko nkurikije ibyo bambwiye, nkurikije nuko nasesenguye uko ibintu byagenze, biragaragara ko nta bacengezi bageze hano kugira ngo barase abantu, nta FDLR yageze hano. Biragaragara ko abantu barashwe n'abantu bari hano hafi, ndetse impunzi zo zirambwira ko barashwe n'abantu bavuye ku misozi muri position za gisirikare. Icyo gihe narabivuze, mbona ari Bizimungu wari president, ari vice president, kuko nibo bombi nabibwiraga, mbona batabyishimiye. Ariko njye ndababwira nti niko bimeze, ndabaha raporo y'uko ibintu ibyo nabwiwe n'isesengura nakoze kuri terrain. Noneho muri icyo gihe cyakurikiyeho ndetse byari bigiye kungwana nabi, kuko hashize iminsi mike bavuga ko mushaka gukora coup d'etat mufatanyije n'abacengezi, ariko ari ukugira ngo banyihimbure kuri icyo kintu nari navuze. Ariko ubwo birahita. Bukeye izi mpunzi zarongeye zicirwa mu nkambi y'Inkamira, nabwo nagiyeyo. Inkamira ni hafi yo mu Bigogwe. Iyo uvuze impunzi zirongera zicirwa hafi y'Inkamira, ni impunzi buri gihe z'abanyamurenge z'abakongomani bavuga ikinyarwanda? Ni impunzi z'abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda, si abanyamurenge gusa, harimo abavuye Masisi, aba muri za Jomba, Bagogwe n'abandi benshi bari aho ngaho muri izo nkambi, ariko abenshi bakaba ari impunzi z'abanyekongo bavuga ikinyarwanda ariko b'abatutsi. Kuko nibagiwe kubivuga haruguru, bavaga muri Kongo bavuga ko ngo bahunga, ko interahamwe, ko abahutu bashaka kubamara. Ariko nacyo cyari ikibazo nibuze kukigarukaho Kagame yateraga kugira ngo asobanure impamvu ari kujya gutera muri Kongo. Ubwo rero kuri Nkamira naho baragiye nk'uko byagenze kuri Mudende, barasa impunzi nijoro, nabwo narahazindukiye, bambwira nabo nk'uko ab'Imudende bambwiye. Barambwira bati dore Nkamira hano hakikijwe na position 3 z'abasirikare ba APR, icyo gihe niko bitwaga, kandi ikigo cy'Ibigogwe kiri hirya yaho. Abantu b'abacengezi cyangwa se b'abahutu b'interahamwe ntibari kwinjira ahangaha ngo tube tutabona n'intumbi n'imwe yarashwe, ngo tube tutabona n'isasu ryavuye ahandi rikarasa ahantu, ku buryo bwagaragara bati kandi abo bantu twagiye tubabona, bamwe dusanga wari urimo kutubwira ko icyo kibazo atari gishyashya, yuko icyo kibazo cya Kimudende na Nkamira ari ikibazo kimaze igihe kirekire. Kuri Nkamira rero ubwo naho bwarakeye nk'uko nabivugaga, mpageze abarokotse basobanurira yuko
ababarashe bavuye muri pozisiyo za gisirikare ndetse ko bamwe bavuye no mu Bigogwe ku kigo cya Bigogwe kiri hafi y'aho ngaho Nkamira. Nanjye mbigenzuye nk'uko nabigenzuye hariya Mudende, nsanga koko amapozisiyo uko ari 3 akikije iyo nkambi n'ikigo cya gisirikare kinini cya Bigogwe kiri hirya yayo, nta muntu ushobora kwinjiramo imbere muri yayo mapozisiyo ngo yiciremo abantu bari mu nkambi, hatagira n'imirwano igaragara, hatagira n'uwicirwamo n'umwe muri abo bateye, n'umwe wo kugira ngo azaba ari nta wari uhari warasiwe aho hantu cyangwa wakomerekeye aho hantu. Nta n'amasasu wabonaga agaragara ko habereye imirwano hagati y'abasirikare b'u Rwanda n'abasirikare n'abo ngabo bari bateye, bavuga bateye bo muri FDLR. Nta n'umwe nta cyabigaragazaga. Icyo wabonaga gusa wabonaga intumbi, ariko kandi nazo ukabona bagiye bazirasa bazegereye abantu bari aho ngaho, ariko bitaturutse ku mirwano. Ubwo rero nabyo perezida n'ubundi yaraje Bizimungu na Kagame vice president minisitiri w'ingabo, ndabibabwira icyo gihe bwo cyo kora baravuze atari ko ibintu ntibyumvikana koko tugiye gukora enquete. Ariko iyo enquete ntabwo yigeze ikorwa ngo irangire ngo igaragaze uko byagenze, uretse ko kuri njye nta enquete yindi yari gukorwa kuko nari nabahaye raporo ya enquete. Ariko ubwo byagenze gutyo birarangira, impunzi ngewe nari nzi ko zicwa n'abo bantu, ariko ubwo byatumye nshaka gusesengura aravuga nti kubera iki izi mpunzi zikomeje kuraswa kandi zikaraswa n'abasirikare ba APR. Jonathan yongera ngo urabyumvise rwose, nta kitari muri iryo jambo rya General Emmanuel Habyarimana wigiyeyo gukora enquete akabona iryo ikinamico na Ndengenka na Colonel Ndengenka yavuze, twanabishyize mu kiganiro cy'ubushize ko niba ngombwa turabigaramo n'uno munsi. Afite agaklipu we kagufi ka minota nk'ibiri. Uretse gato ndabarira rwose umpa akanya gato niba unkundiye. Yego ngaho. Reka nanone nshimire General Habyarimana, nubwo harimo aho yibeshya ku mwaka avuga 1996 ariko ari 1997, ariko 1996 ni naho byatangiye, ni nabwo byakorwaga. Niho byatangiye. Yego. Yagiye yibeshya mu gihe cy'umwaka, ariko noneho yego urumva uko abisobanura mu by'ukuri. Wenda yaba afite impamvu atinya kuvuga Kayumba, yego, ariko Kayumba ubwo arabyivugira. Kayumba aragira ati icyo gihe nagerageje kumenyana nabo, ndavuga Abatutsi b'Abanyekongo bari bavanywe muri Kongo bajyanywe muri iyi nkambi ya Mudende. Yego. Ngo akajya baganiriza, akajya basura kugeza igihe baterewe. Ngo kandi icyo gihe yari anariyo, we niko avuga. Yego. Uwo ni Kayumba. Icyo yongeraho nyuma nuko avuga ngo bagerageje kubafasha gushyingura abantu abapfuye. Kinamico. None abandi barabafata babajyana ikizi. Yego. None se ni ikihe kimenyetso kindi abantu bategereje kugira ngo babone ubu bwicanyi bwa Kayumba? Nawe ubwe yivugira ati icyo gihe nariyo baterwa. Ntasobanura ni bande babateye, ni bande babishe, arabica hejuru. Kandi yabanje kubimenyereza no kujya baganiriza no kujya basura kugeza igihe baterwa. Ni amagambo ya Kayumba ubwo yavuze ejo bundi. None abadukurikira bumve, ese dukwiye koko guhishira aya mabi ya Kayumba na Kagame na Kabarebe n'abandi bambari babo? Ahubwo ikindi twibagirwa nuko muri iri yitwa ry'Abanyamurenge n'Abagogwe n'Abanyekongo bose bavuga Ikinyarwanda, ari nako basahuraga n'ibintu byabo n'inka zabo.
ibi nabyo uwabaza Jean Paul Turayishimye wa Rescott ya Kayumba na Theogene Rutayomba ndetse na Frank muramu wa Kayumba, kuko bafite uruhare muri iri twarwa ry'inka z'Abagogwe n'Abanyamurenge. Icyo gihe zashimutwaga zijyanwa i Bugande. Icyo gihe yari Kayumba na Kabarebe na Kayonga nibo bazishimutaga bazijyana, ndetse baje no gucira Kayonga urubanza rwa Nyirarureshwa ku bw'izo nka z'Abagogwe n'Abanyamurenge. Ntibyagira icyo bifata, ahubwo baza gutekinikira ibyaha Koloneli Nyamurangwa ngo yibye inka ebyiri ngo z'Abagogwe, bamukuraho amapeti baramufunga. Nyamurangwa abivamo yigira yifatira Bibiliya abapasiteri ajya kubwiriza, none n'ejo bundi baramusubiriye baramufunga. Wumve namwe iri tekinika ni ikinamico rikomeye cyane ku maraso y'abana b'Abanyarwanda n'Abanyekongo. Aha ngaha Joseph turavuga cyane ku bwicanyi bwakorewe Abatutsi b'Abanyekongo bavuga Ikinyarwanda, tukibagirwa Abahutu bishwe, baba Abahutu b'Abanyekongo bavuga Ikinyarwanda ndetse n'Abahutu bo muri kariya karere bicwaga bitirirwa ngo ni abacengezi, bakarimbura umusozi wose Ruhengeri na Gisenyi ku bwinshi. Ibi Kayumba Nyamwasa ari ubikuriye yego, nubwo hejuru yari Kagame ariko uwabikoraga ari Kayumba Nyamwasa. Ibyo ngo niwe biceceke, ngo ikinyoma gisugire gisagambe, sinzi icyo twageraho ntituzigera tunabyemera. Ahubwo wari uvuze ndumva kuri ibyo bintu birimo n'inka nabyo Habyarimana bivuga, reka we nashyireho clip ye nayo ndende gatoya mbere yo gushyiraho iyo ngiyo nayo ivuga kina mico mu bucengezi ya ndenge inka, reka ishyireho ndumva hari clip ivuga ibyo by'inka gusa. Naho bavuga Abanyamurangwa n'Abakayonga, Habyarimana yibagirwa Kayumba, yibagirwamo Kayumba n'abo ba Rescott we Turayishimye bashimutaga inka bakagenda bazikubita inzira yose bazijyana Uganda. nawe reka dushyireho byatumye nshaka gusesengura aravuga nti kubera iki izi mpunzi zikomeje kuraswa kandi zikaraswa n'abasirikare ba APR. Naje kuza mbaza bamwe mu nkambi impanyuze cyangwa abandi bantu bake bari baravuye Kongo, bansobanurira ko naho muri Kongo bavayo mu by'ukuri bagiye abasirikare ba APR bakarasa, bakabakikiza bakabarasa, bakavuga ko ngo ari impunzi z'Abanyarwanda b'Abahutu bariyo bafatanyije n'Abahutu b'Abanyekongo babateye. Ariko mu by'ukuri biza kugaragara ko nabwo ari bo babarashe kugira ngo babazane mu Rwanda bazasobanura impamvu ituma baje gutera muri Kongo. Iyo niyo yari impamvu nyamukuru bari bagamije. Indi mpamvu bambwiraga yagaragaye ni uko izo mpunzi zo ntabwo ari zo zabimbwiye, ariko n'iyo wabibonaga ni uko Kagame yifuzaga kugira abantu b'Abatutsi baturutse Kongo agira impuza afata bunyago, afate bunyago abakoresha icyo ashaka. Niyo mpamvu se Emmanuel Habyarimana wari wakoze akazi kenshi muri iriya minisiteri y'ingabo, wakurikiranye ibyabereye mu gihugu. Twibutse yuko uri mu basirikare ba guverinoma ya Habyarimana yaje gushinjwa ubwicanyi butigeze uhunga igihugu. Uri mu bantu babaye mu ikubitiro, binjiye muri APR, baragufata ndetse bagukoresha n'ibikorwa byinshi byo kugira ngo bamenye uko igisirikare gikora, uko igihugu giteye. Niyo mpamvu buriya ziriya nkambi za Mudende aho ngaho za Nkamira, ndetse bavuga na za Nasho, bakavuga na za Gihembe, Kagame yagiye
gukwirakwiza abo bantu b'abanyarwanda bavuga abo bazahirwa bavuga ikinyarwanda kugira ngo azabifashishe. Nawe niko ubibona cyangwa n'ibyo abantu bivugiraga gusa n'ubu wenda twebwe abanyamakuru twajyaga tuvuga tuti ni ibirindira agenda agaba hirya no hino mu gihugu? Niko bimeze. Icya mbere, ubwa mbere abarasaho imudende cyangwa se hari inkamira kwari ukugira ngo yereke amahanga ko aba agiye muri Kongo kurengera abantu cyane cyane b'abatutsi bakomeje gutsembwa. Niko yavugaga we. Icyo gihe rero amahanga yo ntiyabibonaga, ntiyarazi amayeri arimo, ntiyarazi uko bigenza. Yewe no mu Rwanda imbere abantu ntibari bazi uko bigenda. Yewe n'izo mpunzi ubwazo ntabwo zari zibisobanukiwe, uretse abo babibonaga bakabumvira bati ariko abaturashe turabona baturutse hano, ariko ntibatekerezaga ngo barenze aho ngaho. Ngewe rero kubera yuko numvaga icyo kibazo cya geopolitique, namaze kubona yuko Kagame ari gushaka urwitwazo rwo kugira ngo asobanure impamvu ituma aja muri Kongo. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ahubwo nta nubwo yishe abantu aho ngaho gusa. We watubwiraga yuko impamvu nyamukuru Kagame agenda yifashisha abo bakongomani bavuga ikinyarwanda akagenda bakwiza hirya, yaragiye abakwiza hirya no hino mu Rwanda, akabashingira inkambi imudende, Nasho ndetse na za Gihembe, za Byumba. Bwari uburyo bwo kugira ngo abone ukuntu azabifashisha igihe agiye gutera Kongo, kandi amahanga nta kintu yabyumvagaho, ndetse n'abantu bo mu gihugu imbere ntabwo babyumvaga. Nkawe Manuel Habyarimana, ko abantu bakoreyaga mu gihunga kandi icyo gihe koko birumvikana hari ibikomere byinshi, icyo kibazo warakibonaga ukagisesengura ukakibona gutyo, cyangwa ubu ngubu aho maje gutuza ukabona uko ibintu byagiye bikurikirana uruhererekane nibwo ucyumva cyane kurushaho, cyangwa icyo gihe warabibonaga ukavuga uti nubwo wenda umuntu atabisakuza cyane ariko ikibazo ndakibona kuri ubwo buryo? Nk'uko nabikubwiye, narabibonaga ko impamvu ya mbere yashakaga kugira ngo agire abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda abagire mu Rwanda, kwari ukugira ngo abone uko asobanura impamvu aje gutera muri Kongo. Icyo cyari kimwe. Icya kabiri, kwari ukugira ngo abo banyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda, kuko abenshi bari abatutsi, azaze abakoresha mu ntambara muri Kongo, kandi nabakoresha batabyanga, kuko bazavuga bati bariya abantu n'ubundi bashatse kuturasa baduturukisha mu gihugu cyacu, none reka natwe tujye kurwana kugira ngo tuzahasubire. Icya gatatu ni kiriya kibazo gikomeye cyo kugira ngo yereke ari abanyarwanda, abatutsi bari mu Rwanda, ari n'abatutsi abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda b'abatutsi, bose bumve ko Kagame ari we mucunguzi wabo, noneho no ku isi no mu karere hose babyumve gutyo, bumve ko ari ugomba kubarengera. Izo mpamvu zo nazibonaga n'icyo gihe. Yego nyuma uko igihe cyagiye gihita nagiye mbona ibimenyetso bihamya simusiga kurushaho, ariko n'icyo gihe niko nabibonaga. Niyo gituma ndetse niyo namubwiraga nti dore abateye n'aba baje kwica impunzi, atifuzaga ko bigera kure. Uretse nabo kandi bo mu nkambi yicaga, nakubwira n'abari hariya mu Bigogwe yaragiye, kubera ko abagogwe bari bafite inka nyinshi, kandi mu by'ukuri bari basanzwe mu Rwanda batumva neza imigambi ye. Baragiye inka barazinyaga, n'abagogwe bamwe barabarasa, bavuga yuko ngo barashwe n'abantu bavuye muri Kongo baje gutwara inka bakazinyaga, kandi baje no kubica kubera ko ari abatutsi. Nyamara inka zari zatwawe na Kayonga, wari umukuru w'ingabo muri ako gace, kandi n'abantu bishwe n'abantu ba Kayonga ariko atumwe na Kagame. Kayonga icyo gihe baciye urubanza rwa Nyirarureshwa, ariko inka barazigumana. Kayonga bamugorera kujya kwiga mu mahanga, agarutse aba umujyanama mukuru kwa perezida, ndetse aza kuba n'umugaba mukuru w'ingabo. Ikikwereka rero ko ibyo bintu byose byari muri gahunda ya Kagame, ubwo turi buze kubisesengura kure. This is a camp of defenseless people. This is a camp of people who are not claiming any property in this country, who are waiting to leave and go to another country. Somebody comes and kills them here.
So all we are saying is that we are trying to stop genocide. We are not fighting a war. We are not fighting people who have got a political agenda. We are not fighting people who have got an economic alternative program to this country. We are fighting genociders. And I want this thing properly emphasized and made very clear to whoever is interested. Jonathan, mugenzi wacu Habyarimana twongeye tumushimire yankete ye, ariko tunamwunganire tuvuga yuko wari uri kuri ibyo byose muri ako karere ari impanga ya Kagame, Kayumba Nyamwasa, nk'uko maze kumva aho ngaho hari habeshya itangazamakuru mpuzamahanga. Jonathan rero ijambo ni iryawe. Ikindi yavuze ibyizo nka ntabwo abazi ibyo bose bavugwa. Igihe navuga indi kanzi yuriya w'umuganga w'umubanza n'umukoloneli w'umumajoro Richard Sezibera uriya wanabaye secretary general muri East African Community, nawe ari mu bibye inka muri Gishwati, nawe arimwo ababye. Jonathan, ibi bintu hari ikintu binyibutsa abantu b'Abakaramajongo ni abantu mu majyaruguru ya muri Uganda baturanye na za Sudani, ndetse hari n'ahaturanye na Kenya. Abakaramajongo ni abantu nyine nabo n'aborozi b'abanyamanyama bari inyuma cyane, basigajwe inyuma y'amateka, ariko muri iki gihe banabonye na za Kalashnikov kuva zakogera ku bihe by'intambara zaba n'izo zindi zakurikiyeho. Abakaramajongo bavuga ko inka zose ari izabo, bahora mu ntambara idashira, bakajya kurwana n'andi moko muri za Kenya n'ahandi hose bashoboye kugera, naho muri za Sudani bakanyaga inka, bikaba mbese nka byacu bimwe bya kera byo kuba Rwabugiri n'abandi, kuko inka zose ngo ziba ari izabo, abazifite ngo baba barazibibye. Kayumba Nyamwasa nizo nkoramaraso z'Abatutsi nawe wagira ngo n'Abakaramajongo, dore ko Kayumba Nyamwasa ako karere ngo yaba yanagategetsemo ngo akanakibamo, dore byose bijyana n'ubusambo n'igisambo gikomeye cyane. Jonathan, ijambo ni rya. Jonathan, uretse mushake gatoya, reka mushake gatoya agombe kuba yavuye kuri radio, reka mushake gatoya uriya rero nyumva ariko atabashije kuvuga, reka mushake gatoya. Jonathan, ndabona ugarutse, reka ngufungure mikoro nanone, ndabona ugarutse, uranyumva noneho? Ndakumva neza, nari navuye muri studio. Umvise ibyo Bakaramajongo navuze? Mbyumviseho gatoya ku gice cya nyuma. Ariko ya clip ya Habyarimana yumvise nyine y'ubushimusi. Nayumvise iyo nari nsanzwe naranayumvise. Yunganira ibyo uvuga. Yego. Cyane rwose ni ibyo avuga ni ukuri gusa aho nuko atinya kuvugamo Kayumba, kandi niwe wari ubikuriye ibyo byose, n'ibyo byakorwaga niwe wari ubikuriye. Uretse ko Kayumba we nyine nubwo ari ikigwara atinya kuvuga uko ariwe wakoze ubwo bwicanyi, ariko avuga ko hano ngira ngo wabikurikiyeho aremera ko yari ahari, ari nabo wari umaze igihe aneka abo bantu, abimenyereza, yego, ngo abaganiriza, abasura, kugeza igihe batererwa bakicwa. Noneho nyuma akanavuga ati kandi icyo gihe nari nahari bicwa. Nyuma akavuga ko ngo yaje kubagirira neza, kubafasha guhamba ababo. Nawumva ubwo bugizi bwa neza. Aha rero nshimire nyine General Emmanuel Habyarimana, kandi nshimire n'abandi atashoboye kuvuga atari buvugire rwose. Oya, niba bimfura n'ibindi bazabivuga kuko bazi byinshi, kandi barabibonye. Ntabwo bagakwiye gutinya kuvuga Kayumba, kuko niwe wari ukuriye ibyo byose, niwe wabiyoboraga. N'iryo sahura ry'inka barabizi neza, kandi twese turabizi. Even nabo n'amayisikoti ya Kayumba barabizi, baranabyivugiraga. Ariko noneho ikibazo ni ubu ngubu ko badashobora gutinyuka no kubivuga
uko izo nka hasohowe inka nyinshi cyane, nyinshi rwose, banica n'abantu, banica n'abashumba bazo na Kabarebe, cyane ko Kayonga na Kabarebe ahenshi banasahuriraga Kagame. Ibyo byose ni ikigaragaza ubugome n'ubusambo butarimo no kugira impuhwe na gatoya. birajyana Joseph, birajyana kuko ni nabyo nyine twagiye tuvugana mbere n'icyenda na kane intambara irangira, ubusahuzi bwakozwe n'ubwicanyi bwakorwaga muri Kigali n'ahandi. Nibyo by'ibi ngibi turi kuri ibi bintu by'Abagogwe n'Abanyamurenge n'abandi banyekongo bavuga Ikinyarwanda, ibyo bagiye bakorerwa Joseph, nkubwiza ukuri ni agahomamunwa. Nkatwe twari abasirikare twarabikurikiraga, n'abavaga muri ibyo bikorwa harimo abatubwiraga nyine uko byagenze, barira bavuga uko bashowe muri ako kaga ko kwica bagenzi babo cyangwa bene wabo. Ukibaza uti se iki gihugu turimo aba bantu batagira uwo bagirira impuhwe, ko barica Abatutsi, barica Abahutu, barica Abazungu baje, aba bantu igihugu kizubakwa gite? Ukabyibaza bikagushobera. Ariko abana babaga bakoreshejwe muri ibyo bintu babaga barabaye barahahamutse. Harimo abo bagiye bagarura, kuko icyo gihe nari umwarimu, bagarura muri training wing baje gukora nk'amakosi, ariko ugasanga barahahamutse babaye ibikange. Ukibaza ute se ibi bintu bizarangira bite, bizahera bite? Kibabaje ni ukumva ubu aho Kayumba ari mu buhunzi avuga ngo arimo ararwanira kugira ngo abohore Abanyarwanda, ingoyi yabashyizeho, agahinda n'amarira n'ubwicanyi yabakoreye, akirimangatanya abeshya. None se ariko akagira n'abimufashamo Jonathan, nk'ubu ninde wamuha umwana we ngo amujyane kuri urwo rugamba yumva yajyaho? Abo bose abeshya ni abacitse ku icumu ry'ubwicanyi yabiciye. Nibyo barangiza bakajya kuri radiyo yacu twashinganye nawe, yarangiza akayishimura. Ubusambo bwe ni igitangaza. Bakajya kuri iyo radiyo badushimuse bati General Kayumba arahumuriza impunzi z'Abanyekongo ziciwe mu nkambi ya Kiziba. Bivuzwe nande? Bivuzwe nyine n'uwamwihebeye mu kumufasha kubeshya, ari we Serge Ndayizeye. Ntabwo ibyo bintu rwose tuzagira na rimwe tureka ngo bihite. Afite ikibazo, ntabwo Serge agomba kuba afite ihungabana nk'irya Kakagugu nyine kagiye gahungira mu maboko y'abishe ababyeyi bako. Tuzabigarura buri gihe iyo uvuze Kayumba arasara. Nakwibuka ko Kayumba we wamwirukankije imisozi ya Kongo akaruhukira i Kinshasa, agakizwa na Loni, bakamutera bakamugeza muri Amerika. Ubu akaba ari we uvuga ngo Kayumba aje guhumuriza. Ese we yaba yaramuhumurije? Ngo aje guhumuriza. Reka tugaruke gatoya abantu bakwiye guhaguruka, cyane cyane abantu bo muri opposition bakwiye guhaguruka bakamagana aba bantu bateye batya. Ntabwo amaraso y'Abanyarwanda ari ibitambo by'abantu bagomba gufata ubutegetsi buri gihe bitwaje kumena amaraso y'Abanyarwanda. Ahubwo baba bakwiye gufatwa bagashyikirizwa inkiko bakasobanura ibyo baba barakoze muri ibi bihe byose. Ni nayo mpamvu n'ubu nkirarika umuntu wese wari umusirikare uzi neza ibi bintu uko byakozwe akwiye guhaguruka akamagana Kagame, akamagana Kabarebe, akamagana kariya gatsiko kose, akamagana na Kayumba uri mu buhunzi uyu munsi wa none, agatsiko ka FPDM ashinyagurira abacitse ku icumu ryabo yarimbuye. Reka ngushyireho yego akiri mu nzira asenya pozisiyo akoresheje DMI. Yego akoresheje DMI, nibyo cyane. Ndetse kuri we ikibazo ni Kagame
bapfuye ibintu bidafite aho bihuriye mu by'ukuri no kumena amaraso, kuko bose ni abamennyi b'amaraso, ni bakanywa musayi bombi, ni umwe ni impanga y'undi rwose, kuri icyo kintu cyose bagihuriyeho. Bapfuye gusa ubwo butegetsi bwo gushaka kujya ku ntebe, kuko intebe ni imwe gusa ikingira abicanyi nk'uko ikingiye Kagame ino myaka yose. Kagame nawe yashaka na Kayumba nawe yashaka kwijyaho vuba vuba, ngo bityo ashyira umutima hamwe, niba kiwugira ashyira umutima hamwe nyine kuri amahano atagira ingano yakoze. Tuzanabigarukaho cyane mu kuwa mbere. Jonathan, turarikiye inshuti zacu rwose mu kiganiro cyo kuwa mbere, aho tuzakubitira ikindi kinyoma rwose ku busozo nako ku mutwe wacyo, aho kuri iyo radiyo na Kayumba Nyamwasa avuga ngo yuko ngo atigeze ajya kurwana muri Kongo. Twigeze kuvuga yuko abeshya, tuzongera twerekane ko abeshya, ko muri Kongo nta gihe atahabaye kuva mu myaka ya za 90 kugeza ahakoze amahano yose, kugeza muri haba mu ntambara ya mbere yayobe, haba mu ntambara ya kabiri yayobe, byose tuzabyerekana kuwa mbere utaha. Jonathan, aho kare gaciye muri reka tugaruke muri aho ngaho muri imudende aho ngo abaturutse nyine abamucitse ku icumu bakagera za Kiziba na za Gihembe, aho nyine baturutse aho imudende, aho na Ndenge nk'abivuze, tubigarure rwose kugira ngo twongere tubyibutse, tugarure. Ahubwo wavuze amabata y'abacengezi akina ubucengezi, ntacyo twigeze tubivugaho, n'ibyo wavuze ariko kuko yari ahari akina ubucengezi. Mbese yari za batayo ubwazo batoyeraga misiyo yo gucengera igakina ibi n'ibi. Nge ndibuka sinari mpari, ntabwo ari muri regiyo yanjye ya segiteri, ariko hari igihe abacengezi bavuga ko abacengezi batera muri Gisenyi hariya mu Bugoyi. Hari inkambi z'abatutsi bavuye i Kongo 3, imwe imbere ahagana imbere mu Rwanda, indi hafi ku mupaka n'indi hafi ku mupaka. Rimwe higeze gutera abantu bavuga yuko ari abacengezi, baraza bica abantu mu nkambi bubakeraho. Noneho bagera aho bica abantu, abaturage basohotse b'impunzi basohotse babonamo abana babo. Noneho baje babwira bati mutubwire aho abacengezi banyuze. Abacengezi banyuze abisha umuturage ati reka murabeshye n'abana bacu rwose napere twababonye, harimo umwana wacu w'Imasisi ndamuzi witwa kanaka. Bwumvise bivuzwe gutyo, bazanye amakamyo, izo mpunzi zose bazipakira amakamyo, bajyana ibyumba, barongera barabavangavanga, babuza ONG arizo zose kugera kuri izo nkambi. N'ubu batinyutse bakavuga bari ziriya mpunzi ziri ibyumba niba zigihari, nibo kandi nibo batubwiye umwe. Ibyo byo ni ubucengezi kandi bagitirira abacengezi, kandi ari batayo yabo ikina ubucengezi. Aho niho natanga urugero, numvise abantu bambwira, sinkubwira ngo nari mbari. Jonathan, ngira ngo urumva ko bakinnye ubucengezi, abana bica ababyeyi babo, bica imiryango yabo. Mu byo Kayumba Nyamwasa agiye avuga ngo Kagame rwose ngo agira nabi, ngo atuma ngo abana bica imiryango yabo. Uwo ni wabikoraga Jonathan, Kayumba Nyamwasa ubwe ni wari ubikora. Erega Joseph, Kayumba yari ari no kuri tere aho byakorerwaga. Yego niwe wari kuri tere aho ngaho byakorerwaga. Yego, aho wumva ngo yasuraga iyo miryango, yagendaga muri iyo miryango ngo abaganiriza, agira gute mbere yuko baterwa, niwe wari uhari. Yego, n'amaneko zizunguruka zireba uko operasiyo zakorwa. Yego, yes, abangaba rero ubu buhamya bwose wumva Joseph, ntabwo ari ibintu bishyashya, wenda ni bishyashya kuri wowe, ariko ni ibintu tuzi. Ni ibintu tuzi. Wanakwibaza utese, ni ikibazo nanjye mpora nanibaza, ese ubu bwicanyi bukorerwa buri bwoko bwose bw'Abanyarwanda,
bugakorerwa abanyamahanga buba bugamije iki? Ni iki bakuramo uretse uko gusahura? Ariko gusahura ugatwara inka ukica abantu 50,000, ugasahura inka 1,000, kuko izo ahubwo abo bantu ntiwareka izo nka bakaziguka basiga amahoro ukazijyana ariko abantu bakabaho. ni ukuri abantu ntibagomba guhana n'inka ku mugani w'abanyamurenge. Reka Jonathan, reka dushyireho Kayumba nanone tumugarureho nyine. Mugenzi wacu Colonel Ndenyinka yavuze ko ngo bahabashanjije ati twicwe n'abana bacu, niko izo mpunzi nyine zacitse ku icumu rya Kayumba Nyamwasa na Kagame, niko zavuze ziti twishwe n'abana bacu bibeshya ntabwo ari abacengezi. Ati bahise babatunda bajyana ibyumba, ni ukuvuga muri ya nkambi ya Kiziba, ariko icyo yibagiye ni uko babajyanye no mu nkambi ya Gihembe nk'uko Kizigenza nyine wari ubikora mu mwanya ahubwo wa Kagame, ari we Kayumba Nyamwasa we avuga neza ati nibo bagiye Gihembe na Kiziba, reka tumushyireho twongere tumugarureho wumva ko wabivuga neza, kuko dore nabagaze yivuyemo mu yandi magambo ariko atazi ko tubizi neza. Habaye impunzi nyinshi z'abanyarwanda zigiye muri Kongo, ibibazo nibwo byabaye. Abantu rero baraje bahungira mu Rwanda bajya za Mudende. Naje kubegera no kumenyana nabo cyane aho ngiriye za Gisenyi muri 1997. Icyo gihe naje kubamenya, nkajya mbaganiriza tukajya tubasura kugeza igihe aho baje guterwa baterwa mu kambi ya Mudende. Icyo gihe nariyo twageze gufasha uko dushoboye, tubafasha no mu gushyingura ababo. Noneho niho haje kubaho abamwe bagiye Ikiziba n'ubundi kandi yari hari abari barahabanje, abari barambukiye ku ijwi bahunga baza hariya Ikibuye. Abahavuye abandi nibari bagiye Gihembe. Mu biganiro twagiranye byari bihe, bo bumvaga baravuye muri Kongo ariko Kongo kikaba ari igihugu cyabo. Jonathan, urumva ko kuri yabivuze neza Colonel Ndenyinka, ariko yari inkuru mbarirano nyirayo yavuze ati Kiziba na Gihembe ijambo ni rya. Urumva ko bivuga neza. Urakoze nanone Joseph. Ahubwo ikindi na konfirima hano nuko yego aravuga ati icyo gihe bahunga baza hariya ku Kibuye, abari bavuye ku ijwi, aragira ati abahavuye nibo bagiye hari Igihembe. Akagira ati ibiganiro ngo bagiranye bo bumvaga ko ari abanyekongo kandi ko igihugu cyabo ari Kongo, kandi FPRDMI na Kagame wabo n'aka gatsiko ke kaba Kayumba ntabwo bashakaga ko aba banyekongo bagomba gutaha, bari barafashweho ingwate. Urabikurikira neza? Ndabikurikira neza. Bari nk'uko wumvise ko na General Habyarimana nk'uko yari amaze no kubisobanura, ndetse na Colonel Ndenyinka barasobanura neza nk'uko na Kayumba ahangaha harimo abivuga, bari barabafasheho ingwate badashobora kureka ngo basubire muri Kongo kuko cyari igihugu cyabo. Ari nabyo byabaye ahangaha ejo bundi muri iriya nkambi ya Kiziba. Basabye gusubira muri Kongo, ibyababayeho nuko noneho batitwikiriye ijoro babarashe ku manywa y'ihangu. Nibyo rero nagira ngo ngaruke abantu batwumve neza babikurikire neza. Ahangaha tuzabigarukaho, utabyumvise azabyumva. Kayumba yananiwe, yabuze icyo abeshya, noneho aravuga ati icyo gihe nari nahari, nari ndiyo yivamo tuzerekana n'ahandi yivuyemo cyane. Yego, icyo bagerageje mu kubafasha ni ukubafasha, bigeze babafasha ngo bareke kwicwa, ahubwo babafashije guhamba abo bishe, abo bamaze kwica rwose. Ubugome, cynisme.
tugana ku musozo Jonathan, reka twibukiranye ibibazo twashubije rwose ku buryo bugaragara, twifashishije ibyo tuzi ubwacu, tunifashishije abantu dushimira, ni ukuvuga General Habyarimana na Colonel Ndengeyinka. Twashubije ikibazo cya mbere twatangiye kino kiganiro twibaza tutese harya ubundi ni iki cyatumye izo mpunzi z'abatutsi z'abakongomani zihunga? Zarabihatiwe yewe na Kayumba Nyamwasa arabivuga, nzabizana arabivuga neza nawe cyo kuba ko ariko Kagame babihatiraga, ntavuga ko yarabirimo, kandi yarabirimo hari Butare yarabirimo, arabyivugira yayivuyemo. Tuzabigarukaho Jonathan mu kiganiro cyo kwa mbere. Ikindi gisubizo nako ikindi kibazo cya kabiri twagomba gusubiza ni uruhe ruhare rwa Kayumba Nyamwasa nk'umuntu wari ku isonga ya FPRDMI. Twayivuze ntabwo mu buhamya bwa Colonel Ndengeyinka na General Habyarimana byumvikanamo, ariko ibimenyetso twatanze ni byose wari ubiri hejuru. Warabyivugira Joseph Kayumba, warabyivugira, aravuga ko yari ahari aranabyivugira, nyuma akabafasha kubahamba. Yego. Ikindi kibazo rero cyari iki ngiki, uruhare rwa MNDCDR ni ruhe muri uko guhunga kw'abanyekongo b'abatutsi? Nabyo twabivuzeho gatoya, niba wenda hari n'ikindi wifuza kongera wacyongera, kuko icyo navuga ntabwo ari Kayumba Nyamwasa n'abakayonga n'abandi bariye gusa izo nka z'abatutsi zikiri no muri Kongo. Ziriya mpunzi z'abahutu cyane cyane abo muri MNDCD, kuko ntabwo impunzi zose zari zifite ubushobozi n'ubushake bwo kujya gukora amahano. Byakozwe mu by'ukuri n'interahamwe, abantu bo muri MNDCD n'abahoze mu gisirikare nyine nabo umuntu yafata gutyo. MNDCD nabo biraye mu nka z'abatutsi, bamaze kugera muri ziriya nkambi bakajya batera abatutsi bakarya inka zabo, ndetse n'abashumba bakabica. Ibyo byabayeho nabyo, ntitubyibagirwe kugira ngo byose tuvuge ngo ni FPRDMI yabikoze, ariko ibyo nk'uko twatangiye tubivuga ntabwo byari mu rwego rwo gutuma abatutsi b'abakongomani bahunga. Oya, nabyo byari bibateye ibibazo, bicaga n'impunzi z'abahutu b'abakongomani Joseph. Yego kuzitsemba. Ibyo nibyo aho navugaga ibya MNDCD, ariko FPRDMI yo yaranazitsembye. Noneho ikindi ikibazo cya nyuma tugomba gusoza tuvugaho, wenda tuzanakigarukaho, ese impunzi z'abahutu b'abakongomani zo ziba hehe? Kuki izo mpunzi z'abahutu b'abakongomani zo Kayumba Nyamwasa atazivuga? Izabasha gucika ku icumu rye n'abandi bari bafatanyije muri MNDCD nako muri FPRDMI. Izo mpunzi z'abakongomani b'abahutu zagiye. Narabaje rero Jonathan, nakoze kankete gatoya, mbaza umuntu, ese ntugereranije abatutsi b'abakongomani bari batuye muri Kongo, abahutu bari abakongomani batuye muri Kongo, hasigaye nk'abangana iki? Uwo muntu nawe uhakomoka yambwiye ati rero abatutsi ntibageze no ku 10% mu basigaye muri Kongo. Ndamubaza ntese ntabwo batari muri Kongo bari hehe? Batabenshi bari mu Rwanda, hafi ya bose bari mu Rwanda. Ndamubaza ntese ntabahutu b'abakongomani bo bahungiye? Ati abatarapfuye bari muri Uganda. Niko yambwiye. Ati nabo kandi ndamubwira ntese ntabasigaye muri Kongo bagumye aho ngaho bagahibira urwaje bangana iki? Ati yewe, ati muri proportion abahutu bari benshi kurusha abatutsi. Hose namubajije niba bimeze nko mu Rwanda ari 80-20 wenda cyangwa 70-30 ntumbaze kwijana. Nibagiye kwimuza ibyo ngibyo kayambwiye ati abahutu nabo basigaye uko banganaga mbere nabo ni nk'10%, ati bikabije 20%. Mu yandi magambo rero FPRDMI bakayumva ngo na FPRDMI abantu bavuga ikinyarwanda b'abakongomani ababahutu barabishe, aho batabashije kwica bahungira muri Uganda, aho bangariye bari mu nkambi nazo ku mpamvu zitabaturutseho. Abatutsi nabo ku mpamvu batashakaga mu by'ukuri bakanabahatira icyo kora bo gukorana nabo bari mu Rwanda. Abanyamurenge babyanze tuzabigarukaho mu kiganiro gitaha. Nabo harimo bagiriye nabi,
kandi nabo ntibabashe kuba muri Kongo mu by'ukuri, naho hasigaye bakeya niko bimeze, naho bari abadeturije mu by'ukuri. Barangara hirya no hino, ariko bose ntibari mu Rwanda, bari hirya no hino nabo. Cyangwa se harimo abahutu nabo mbyibutse nabyo niba harakona nibagiye gatoya, ari abahutu b'Abakongomani n'abatutsi b'Abakongomani bose ntabwo bari ko bahungiye mu Rwanda. Harimo n'agace gatoya kari mu tundi turere two muri Kongo nyine mu mashyamba no mu tundi turere mu by'ukuri, ariko babayeho nabi nka za mpunzi nyine, abantu bavanywe mu byabo. Niko ibintu bimeze, ngayo amabi yakozwe na FPRDMI ifitemo uruhare runini cyane, ariko na MNDCD ikaba ufite uruhare wenda mu ntiyaha 30% muri ibyo ngibyo, cyangwa 20% tuvuge. Ngibyo rero ko ibintu bimeze, impunzi z'abahutu b'Abakongomani zo ziba hehe? Kuki Kayumba Nyamwasa atabivuga? Kuki se Jonathan abateruzi b'ibibindi batamubaza bati impunzi z'Abakongomani zagiye? Bavuga gusa impunzi z'Abatutsi. Hari impunzi z'Abakongomani nyinshi zitagira ingano, izapfuye ni nyinshi cyane zitagira ingano, zarishwe ku bwinshi, izindi zihungira muri Uganda. Mbese Jonathan, mubaze nka mwarimu, kuki impunzi z'Abakongomani b'Abahutu bo batahungiye mu Rwanda? Ijambo ni rya Jonathan. nawe uri umurigwana, wowe abantu bacitse ku icumu ry'ababica barangiza kandi bacitse ku icumu nyine ry'ababicaga b'Abatutsi bagiye guhungira mu Batutsi. nzi neza ko bacitse ku icumu bahungiye nyine Uganda, kuko Uganda yo yabashije no kubakira ibafata neza. Yego. Ari nabo bagiye badakurikirwa no mu nkambi zimwe na zimwe ziri Uganda bashaka kubicirayo. Yego. Urumva? Ibyo nabyo ni ibindi tuzagarukaho, ahubwo warukomeje kubahetse Kayumba n'ubu ngubu agaramye hejuru yabo mu mujisho. Yego, kuki batabibaza? Batanatinyuka no kumubaza ibi bintu byose babizi. Harimo bamwe mu bavandimwe babo, harimo bamwe mu babyeyi babo, harimo bamwe mu nshuti zabo baguye muri ubu bwicanyi bwa Kayumba, bakaba bamukikije bamushimashima, badashobora gutinyuka kumubaza bati aya mahano wakoze. Ariko ni nabo babwiye ko hari umugabo ucyura undi. Yego. Rero nagahoma kandi ubu ngubu nibo mu by'ukuri usanga bataka abantu bavuze ukuri, ugasanga mu mbuga za interineti basaze batukana. Ni nabyo nigeze kubaza ikibazo ngo ese intore za Kagame n'iza Kayumba zitandukana zite? Ko abo kwa Kagame uvuga ubwicanyi bwa Kagame bugacya bagushotse, wavuga ubwicanyi bwa Kayumba abo kwa Kayumba bugacya bagushotse. Ukibaza utese aba bantu umwe ntabwo ntiyasize DMI barayigendana, noneho n'abayiyobotse ugasanga barakora ibikorwa bimwe. Ukibaza utese ibi byo aba bavuga ngo barashaka kuzatura Abanyarwanda, barashaka kuzafasha Abanyarwanda, bazabafasha mu biki? Ni ukuvuga ngo umwicanyi azajya asimburwa n'umwicanyi, umwicanyi asimburwe n'umwicanyi? Ibyo ntabwo bishoboka. Ariko nta kindi gishobora gukiza u Rwanda uretse kuvugisha ukuri, kuko ibikomere Abanyarwanda bafite ni birebire, ibikomere twateje ibihugu by'abaturanyi ni birebire, urubwa Abanyarwanda dufite bw'ubwicanyi n'ubugizi bwa nabi ku bihugu byo mu karere ni agahomamunwa. Nta kindi gishobora kutwomora ko icyo gisebo uretse kuvugisha ukuri, tukagaragaza abagize uruhare muri ibi bintu by'ubu bwicanyi n'ubugizi bwa nabi bwagiriwe abaturanyi, kugira ngo tubashe kuramira u Rwanda rw'ejo ruzabe hagati y'ibihugu by'ibituranyi bavuga bati byibuze igihugu kirongeye gisubiranye umwuka w'amahoro. Ariko ntabwo tuzigera na rimwe twongere tubisubiremo duhagarika kuvuga ubwicanyi bwa FPR DMI, kuko iyo tuvuze DMI
tuba tuvuga Kayumba na Kagame kuko nibo bayubatse uko iri yaba iri mu gihugu n'ibi ngibi mubona Kayumba yubaka hanze. Nibo bakoresha ikinyoma, nibo bica abantu mu ikinamico, barangiza kandi bakanakoresha agashinyaguro ko gukoresha bamwe mu bana b'iyo miryango kwica ababyeyi babo n'abavandimwe babo, kugeza aho abantu bamwe bari mu gisirikare basigaye birasa bakiyahura kubera ko nta bundi buryo bafite. Abanyarwanda bakunda ukuri rero, muhaguruke muze dufatanye uku kuri tugushyira habona, kandi mugerageze kureba inzira yo kuzagangahura igihugu muri ano mahano cyahuye nayo. Amahoro n'imigisha y'Imana bibane namwe. Urakoze cyane bibane nawe Jonathan. Iki cyari ikiganiro Kayumba Nyamwasa yongeye kwigaragura mu binyoma ku kibazo cy'impunzi z'abatutsi b'Abanyekongo. Aha twakomeza ku kiganiro cyanyuze kuri radiyo Itahuka ku itariki ya 3 z'ukwa 3 2018, aho kuri iyo radiyo twashinze dushaka ko igira indangagaciro kuvugisha ukuri, icyo kinyoma gikomeye, ibyo binyoma nako ku bwinshi n'ubugome bukomeye byahise tukaba tudashobora kubyihanganira. Mwari kumwe nanjye Joseph Ngarambe hamwe na Jonathan Musonera. Turabashimiye, amahoro y'Imana kuri mwese kandi nshuti naho ubutaha. This is a camp of defenseless people. This is a camp of people who are not claiming any property in this country, who are waiting to leave and go to another country. Somebody comes and kills them here. So all we are saying is that we are trying to stop genocide. We are not fighting a war. We are not fighting people who have got a political agenda. We are not fighting people who have got an economic alternative program to this country. We are fighting genociders. And I want this thing properly emphasized and made very clear to whoever. Desire.